Ko se ko ngira ngo icyaro yambwiye ari iki? Have muhamagare, nongere mpamagare numve. Cyaro gutekaho imitwe, telefone ayikuyeho aka kanya. Reka nongere numve. Umuhungu ko numva yaje mu cyaro guteka imitwe, ayiwe telefone yayikuyeho kandi agace yandangiye naka. Ubuse ndamenya yarimukiye hehe, atuye hehe, iwe yari hehe? Umva musore, umeze gute? Uraho? Niko ye, hari umuhungu wanjye wimukiye inaha mu cyaro, ubu nyine njye mvuye i Kigali. I Kigali yomba aho bita i Nyamirambo, waba wumva? Ntazi ko ari mu cyaro, za Kigali hageraho abakire. Yenge rero niyo nturutse za Nyamirambo. Hanyuma rero ubu tuvugana umusore wanjye, umuhungu wanjye mukuru yimukiye inaha, ariko ubu nayobewe ahantu atuye. Ndanamuhamagara kuri fone nkumva ntanyitaba, ya telefone ngira ngo yayifunze. Inaha kubera hari iminara mikeya, bishoboka ko wenda ahantu wari uhagaze hatari amanetiwaka, ongera umuhamagare. Reka nongere muhamagare. Nibyanga turamuhamagaza iyanjye atanakubeshya kandi agize. Ongera umuhamagare ndebe. Shyira parariyeri. Reka nongere muhamagare. Abantu b'inaha ni mu giturage kibi inaha. Nashaka ko hageze amajyambere akarere ka Rwamagana, ariko amatelefone yabaye akuye, wumva niko ntabwo arimo kumfata. Ese mukecuru, reka nkubaye harya ngo ntabwo ndi umukecuru. Umukecuru ni nyoko. Utanuka se kandi unsabye serivisi? Nagusabaga serivisi, ntabwo nari kunkubwira ngo uze kuntuka ngo ndi umukecuru. Abanyakigali urabona ndi umukecuru. Uzi ko ejo bundi nahamagaye shangazi mungana w'imyaka 60, akambwira ngo nzaze kumusura i Kigali ngo anyambutse kaburimbo. None nawe nkabona abanyakigali nuko muteye. Twebwe abanyakigali ariko turi beza. Turi beza. Neze ku buryo ushobora kwiyaka icyubahiro, izina ry'ubukecuru n'izina ry'icyubahiro utaza. Abanyacyaro. Uzi ko nawe yambwiye ngo sinabasha kwiyambutsa kaburimbo. Siko musuzugura ariko. Neze mukecuru. Harya ngo nturi mukecuru? Ntabwo ndi umukecuru, ndi umunyamugi. We ntabwo uri umunyamugi. Wowe ukwiye guhamagaza telefone nta mayinite ufiteho, warangiza ukavuga ngo fone bayifunze. Ongera uhamagare. Barakubwira ngo sorry, ngo ihangane nta mayinite ufitemo ahagije, warangiza ngo uri umunyakigali. Ahubwo uri za Gikongoro wowe. Ubwo se bavuze ngo iki? Barambwiye ngo uzi kurinjije. Barambwiye ngo uwo mpamagaye ntabonetse. Si ukunutse? Mutazongera no kudusuzugura mu cyaro. Nta soni, si ukunutse we. We niba ushaka kumenya ko uri umunyamugi, uzambuke kaburimbo wahumirije gutya, imodoka nitaguha amabere ya nyoko, uzamenye ko uri umunyamugi. Si uyu muntu atukana. Ariko nta buyobozi za Nyamirambo. Ubundi se Kigali ukora iki sha? Njyewe Kigali? Reka nkuhe ukuri ni wowe unyiteje. Nkina amafilimi n'amakomedi. Ndimo ndavugana n'umusitari. Uravugana n'umusitari nubwo urimo utukana utyo. Nyakubahwa mwihangane. None se ni mwebwe njye mbona ku mateleviziyo se? Kuri televiziyo yitwa nde? Ntabwo mwibuke. Naha nyine ntabwo tubasha kumenya. Ubona yo filimi imeze ite? Mbona yo za filimi nyinshi za biki byose muri abo mbamo. Nase we iyo bita Birungi filimi ujye uyireba. Birungi uzitegereze neza uzasanga. Birungi irimo batera. Irimo batera, abo bita ba Jeff, abo bita ninjye bita Murebwayire Florida. Ahandi nkakina nitwa Fietina. Umukecuru ungana nka wese witwa Fietina. Nitwa Fietina. None se reka noneho reka nicishe bugufi. Nese njye wazanjyanye i Kigali. Kigali se wahashobora? Kigali nahabasha. Ntabwo wahashobora. Njye niyo nakubera mu rugo nkajya nkuba. Icya mbere cyo utangiye kureba imvi zanjye, utangiye kureba. Gakubitwe n'inkuba. Abasitari ndabizi, iyo umuntu abashebeje ntabwo mubabara, urashaje. Ariko se Sha, nta myaka 10 ushigaje. Ubwo nibwo umbwira ngo nkujyane i Kigali, nta burere wigeze. Kigali se Wagira numvise ngo ngo inaha muraba nta buyobozi buhaba rega. Inaha twubaha ubuyobozi. None se uratukana nkande? Ntabwo ndimo ndagutuka, ndimo ndakuratira. Ariko we, uzi ko nanjye nagukorera ku nkondo ya nyoko? Ubundi noneho ukandeba aho wambonye Inkondo ya ukambura. mama. Umukecuru. Ubu nshobora kukwereka, Reka nkakwereka ko reka ntari uwo mu cyaro, ndi uwo mu mugisha. Kubera Igihe wansuzuguriye. Kubera ko uri umusitari, reka nkuhe amayinite, ariko ntuzongere kugira iyo nomero nayifashe mu mutwe. Ntuzongere kubeshya ngo umuntu ngo urimo urahamagara ngo ni hoya, rwose ntuzongere. Ziba Ubundi inkora. weho wagakwiye kuba usiramutse, kuvuga ngo urimo Usiramutse? Usiramutse, usirimutse, ntumva. Ariko bene ayo magambo muyavana gusebanya. Urimo urahamagara umuntu ngo phone yayikuyeho kandi amayinite yagushiranye. Wowe. Nzanditse, oya, nzanditse zituzuye, reka nze nkuhe amayinite. Ariko reka nkubwize ukuri, mukecuru, urumva, nuzajya ujya ahantu ujye ugenda, niba usanze umuco ari uwo mu cyaro, urumva, unyumve neza, nusanga umuco ari uwo mu cyaro, Gusa urabona asa nawe. ujye wowe se nze nakwifuza gusa nawe? Njye ntabwo nsa nawe. Kugira ngo njye mbaye nsa nawe rwose. Umuntu uvuga ngo teinture n'imvi. Izo ni teinture abasitari mushyiramo. Ni teinture z'abasitari nyine. Ese wari ubizi? Ngo ndi umeze Ngo ni imvi, umeze ngo nk'umubyeyi ni ibiki. ubyara mama wanjye ko Ibi uko bintu mwazishyize ni ibintu uruhande rumwe. dusiga mu mutwe, ukora uko Mbese ushatse. uri nko mu myaka ingahe? Njyewe? Imyaka yanjye ntabwo ari ngombwa ngo uyimenye, ariko kuko ntigushinzwe. Hano habaye iki? Hano habaye iki? Hano rero Hey! nahuye n'aka gahungu uri kukanzengereza. Tone ntago Icyaro, ndagahungu. icyaro ni kibi man. Uyu nguyu ni umunyacyaro cyangwa ni umunya Njyewe man, ngenda umunyamujyi. Iwacu ni ruguru za Nyamirambo. Hanyuma rero mpuye n'uno muhungu umuyobozi, nkaho yanyoboye, arampa amabere ya mama, arantuka, nta muco. Nta muco afite. Discipline. Kandi wavuye mu mujyi ura na DJ? Uri umu DJ? Ndi umu DJ. Nyamirambo. Yego, kunda neditinga amafilime. Yeee! Muraziranye? None Uyu yarangiza mukecuru arakomeye. Ni we mukecuru, umukecuru ni nyoko. Njye ndi Ariko se umukecuru. aha rero nawe wumva nabi, nawe wumva Wumva nabi. nabi se? Kuki urabona ndi Mbese umukecuru? niba nkuvuga ibikorwa utija. Ndi DJ, ntabwo ndi umukecuru, ni teinture. Rero reka nkubwize ukuri. Nawe ujya ugera i Kigali, nta bantu ujya ubona bafite imisatsi imeze gutya. Oya, reka jyawe nijyanire nkumve nose utangiye kuba mama cyangwa. Hari abantu, hari ibintu by'icyatsi ushyira mu musatsi ukaba icyatsi, ukagira gutya ugapfundika. Izi ni izi Rata muze, bitiriyenzi. muze tuvugishe ukuri. Iyi ni teinture Ni cyangwa teinture. Cyangwa nimbi? Mujye nyine i Kigali ukareba, ni teinture. Oya, ni abakecuru nabo badeje, ariko babaho ni umukecuru. None Ntabwo ndi katemera ko ari umukecuru. Ntabwo ndi umukecuru. Agaragara. Wapi rwose. Reka nigendere. Muze. Ngagende. Cyangwa basigamo gutya. Muze. Umva rero nkubwire, ndagende n'amayinite yawe yareke. None se Ndayahaze, ntayo nkeneye, umva ndagiye. Mama, umva nkubwire, kubera ko uri umusitari, njye nemeje kugufasha. Uwo muhungu Mwirorere. wawe yakubwiye ko atuye muri aka kagari ka Muri aka kagari, muri uyu ndabaza mudugudu n'abandi. wa Busharo. Ndabaza n'abandi. Oya, njye mbabarira nkufashe rwose, kuko yakuri umusitari, nanjye kumenya n'umusitari byamfasha. Atuye muri iyi Busharo. Atuye hano. Yitwa nde ngewe ngo mitima kujyana? Yitwa Nzabagerageza. Nzabagerageza, si iryo zina? Mbese yavukiye mu bigeragezo? Ubundi Byinshi. nzi neza ko umuntu yavukiraga mu muhanda bakamwita akanyamihanda, yavukira mu ishyamba Nawe bakamwita akanyamashyamba. Nawe yavukiye mu mu bigeragezo. bigeragezo. Mbese nyine ise nanjye ubu twabaye n'inshuti n'umwana. Twabaye, nabaye inshuti n'umusitari. Ubwo rero nyine yavukiye mu bigeragezo, isi njye na se. Nta rindi zina se rindi azwiho? Ubwo ni papa mwiza. Apu, uwo ni mudugudu w'uyu mudugudu. Papa mwiza ni mudugudu. Wagize ngo Ndumva se umwana wanjye yarageze wari inaha. wahageze, dore ngaha. Ni hariya. Ni hariya. Ariko mbabarire, urumva cyaba ntabwo nzi ko uri umusitari nyine, kuko nzi neza yuko abanyacyaro, ngo abantu b'i Kigali, ngo baba bumva ngo twarasubiye inyuma, ngo twaragize dute. Mwihangane, ayo mafilime mukina natwe turayareba, tubaha na za subscribers, niba ari ba subscribers, na za views, nimba ari viyori. Oya, ibyo ni Turabibaha, views, urumva? ntabwo ari viyori. Rero kwa papa mwiza ni hariya, ni nawe muyobozi kwa kiriya gipangu. Gerayo ariko mbabarire, urumva? Ariko Ariko undi muntu muri ugomba buhure nawe kwiga umuco. Oya, Ntuzongere ahubwo umva nkubwire mama, numvishe wanga kuba uri mukecuru, ushobora kugerayo abuzukuru bawe bakavuga ati dore kaka, utabyumva nabi. Mu cyaro twebwe turacyafite umuco, ntabwo tumeze nko mu mujyi, bamwe umuco ufitwe na bamwe, abandi ugasanga baracyita abakobwa kandi bakuze. Kuko rwose urambyaye, sibyo? Mbabarire Ngaho. wa musitari. Ubwo nanjye nzakurebera niba nibakenera abo binjiza nzakubwira. Ndaza kubwira mudugudu ame nomero yawe.